Bongere dukomere Imana amashyi menshi mu izina rya Yesu. Ariko haleluya! Yego Imana ishimwe cyane kandi Imana ihimbazwe kubwo ibyo yakoze mu mirimo y'Imana, uba twongeye guterana imbere y'Imana mu buntu bw'Imana, kandi kuba twongeye kuza gusenga zuko shitani atarahari, yarahari ariko Imana iramuturinda. Tuvuge ngo amen. Imana ishimwe cyane. Rero uyu mwanya reka twakire umuvugabutumwa cyangwa se umubwirizabutumwa, nabanzahaguruke igire hino kugira ngo ahite anakomeza, bafite indi gahunda ku kanya. Nabanza basuhuze mu izina rya Yesu. Bizamura ibiganza dusuhuzanye twese. Haleluya. Imana ibahe umugisha. Reka tumusengere Imana kugira ngo akomeze. Mwami Yesu, urashoboye, ufite imbaraga kandi uri inyagitinyiro, kuko abadayimoni baragutinya. Uri Imana ikora ibitangaza abantu bagatanga. Uri Imana yimura imisozi itabimenye, warangiza ukayubikana uburakari bwayo. Shando sabrode vini enosta. Uri Imana ikora byose kugira ngo abera bagukorere. Ngaho gishyigikira umukozi wawe. Iri jambo rirejejwe, unugiye kurivuga umuha imbaraga, muha amavuta, mushoboze abagiye kuryumva niryumvwe n'ugutwi ngo risohokere mu kundi. Twirukanye abadayimoni banyaga, dayimoni kiroso wibagiza abantu ijambo ryawe mu izina rya Yesu, katika jina la Yesu.